Ni kuri uyu wa kane nibwo tariki 30 Gicurasi Diane Rwigara wigeze gushaka kwiyamamariza kuba umukuru w'igihugu mu mwaka w'2017 yongeye kugeza ubusabe bwe kuri perezida wa komisiyo y'igihugu y'amatora Oda Gasinzigwa akimara gutanga ubusabe bwe akaba yagize icyo atangaza mfite icyizere ko kandidatire yanjye bazayemera ashobora kwiyamamaza kandi muri uko kwiyamamaza bikazagenda neza ubushize nene natanze abantu bari basabaga abantu 600 ntanga double abarenze double donc abarenze igihumbi 200 natanze benshi bashoboka ariko ndizera ko uyu mwaka hazagaragara itandukaniro kandidatire yanjye bakayemera programme politique yanjye iribanda kugira umunyarwanda wihagije mu biribwa ufite aho aba ufite aho ataha ushobora kohereza abana ku ishuri nta guhangayika kwinshi umutekano w'igifu n'imibereho mbere y'ibibindi byose yaba ari undi muntu uringaniye cyangwa uri hejuru hari ikibazo cyo cy'imbogamizi ku bantu bashaka kwikorera cyane cyane ugasanga nk'abanyamahanga baza gukora mu gihugu cyacu baraborohereza kurusha abanyarwanda icyo rero ni ikibazo ubundi abanyarwanda bagombye kugira priority donc numva ko imbaraga bashyira mu korohereza abanyamahanga arizo bagombye gushyira mu korohereza abene gihugu b'abanyarwanda ngo bakore mu bwisanzure akomeza asobanura ko ubwo yashakaga kwiyamamariza ku mwanya w'umukuru w'igihugu mu mwaka w'2017 yahuye n'ibibazo bigiye bitandukanye we n'abari bamushyigikiye ngo bibakomereye ngereranyije na 2017 nshakisha imikono ukuntu byatugoye byari ibintu bigoye cyane ariko uyu mwaka nabonye ko nasanze ubuyobozi butarigeze gushyiramo inzitizi nyinshi yego nta bibazo byaburaga ari kugereranyije na 2017 hari itandukaniro rero ndizera ko tuzakomeza ku ubuyobozi buzatera iyindi ntambwe yo kureka opozisiyo igakora igihugu cyacu cyateje imbere abadamu abagore kandi ni byiza ariko ikibazo kiba iyo utari mu ishyaka rivuga rumwe n'ubutegetsi niho uburenganzira bwawe nk'umudamu tes droits sont bafoués tes droits sont violés ubwo mu kinyarwanda navuga yuko uburenganzira bwawe butubahirizwa ni mu gihe igikorwa cyo kwakira kandidatire z'abashaka kwiyamamariza ku mwanya w'umukuru w'igihugu cyatangiye tariki 17 Gicurasi kikaba kiri gusozwa tariki 30 Gicurasi abamaze gutanga kandidatire zabo zo kwiyamamariza ku mwanya w'umukuru w'igihugu barimo Paul Kagame watanzwe na FPR Inkotanyi ndetse na Dr. Habineza Frank wa Green Party ndetse n'abandi bakandida bane bigenga arimo Manirareba Herman Habineza Thomas Barafinda Segikubo Fred na Hakizimana Innocent ndetse na Diane Rwigara wayitanze uyu munsi amatora y'umukuru w'igihugu mu Rwanda akaba ateganyijwe kuba tariki ya 15 Nyakanga Remy Ngabonziza BTN TV mu mujyi wa Kigali hari bamwe mu baturage batuye mu mudugudu wa Cyamabuye ho mu kagari ka Budezi mu murenge wa Gahara bavuga ko bahawe umuriro w'amashanyarazi ariko ngo kuva bawuhabwa ntibigeze bacana na rimwe ngo kuko kashi power zabo bahawe isayise zigira ikibazo ntizigeze zikora aho bavuga ko bakiri mu bwigungi bw'icuraburindi ndetse ngo n'abana babyo bageze mu rugo bavuye ku ishuri ntibashobora gusubira mu masomo ukubera umwijima mbogamizi tugera tudacana hari iyo bashyizeho byango kaka bagaruka bashyiraho iyi ngiyi bahita bigendera guhera icyo gihe kandi kuba nabona umuriro wa telefone binsaba kujya kusaba hanze ugasanga rimwe na rimwe nyisizeho nagaruka bakambwira ko batazi igiye wenda bayitwaye sinayikurikirana ngo nyibabaze ikindi mfite mashini yogosha ndayiryamishije biraryamira mu nzu kuko sinabasha kujya gutera mashini mu rugo rw'undi muntu wongeye kogosha izo ni imbogamizi kuba abana bava ku ishuri bagakenera gusubira mu masomo ntibabashe kubona urumuri birabangamye cyane
ubundi twebwe ingaruka tugera ku umuriro bakawuduha ntago twigeze ducana na rimwe kubera ko baranatubwiye ngo tubanze twesitare turesitara ubwo twavuganaga n'umuyobozi wa Regi ishami rya Kirihi bwana Mupenzi Theogene ikuri iki kibazo tumubaza igihe abaturage bashobora kuzahererwa ubufasha kugira ngo bacane nk'abandi yadusubije muri aya magambo iyo umuntu afite kashi kuri kabidakora araduhamagara tukaza tukamufasha inama rero bahe nimero yanjye iki kibazo cy'abaturage bakaba bavuga ko bakimaranye igihe cy'imyaka irenga ine yose aho bavuga ko ibi biri mu bidindiza iterambere ryabo Gatera Alphonse BTN TV Ikirehe Iburasirazuba bw'u Rwanda Nabaturage bagera kuri 13 bavuga ko amasambu yabo yafashwe maze yubakwa mu mudugudu w'ikitegererezo wa Nyundo mu kagari ka Rutenderi umurenge wa Mugunga wa karere ka Gakenke ariko ngo aba baturage ntangurane bigeze bahabwa haba ku masambu yabo yubatswe mu mudugudu ndetse no ku mitungo itandukanye yangijwe yari yarimo ikibazo cyacu uko kimeze baje bubaka imidugudu hano turabemerera batwemerera ko badomba kuduha ibidushimishije kumucikwa ku gaciro k'imyaka yacu imyaka baraje baratema ubu natema insina 1662 nta gaciro bampaye imyaka yanjye insenda nari mfite jaridi y'ibinyomoro hafi bilioni 30 n'amapapayi nta gaciro kandi mu isambu yanjye nubakiye abantu babiri bavuye mu manegeka kaba mfite n'imfubyi bubatse mu isambu yazo nibaza agaciro mu byabo ubuzirambaza ngo ko tumaze kuba abasore tuzajashye uziko isambu y'umuntu igitunze umuntu imyaka 99 umuntu aba afitemo agaciro kabyo bakaza bakutemera insina ijana zigomba gutunga urubyaro rwawe ntibaziha agaciro baraje bataduteguye ntibari banatubwiye ngo twitegure mbese ubwo bazanye ibipimo baza gupima nari mfite urutoki ahangaha urutoki bari fite umuhoro baratema imyano abafite inka bararuza barijana bajya kwihera nari maze no kuhuza igipangu maze kuhatanga amafaranga 300,000 nubakira ingurube nari mfite yari yarabyaye nari zigurishije cyamunara kwari nko kuzita bari kumfunda nibyo twaragutse turagenda nta kindi kintu baduhaye ntangurane ibyo mwigeze muhabwa mu izina ry'Imana ishobora byose ntanguranwa baduhaye y'umutungo w'umuntu y'umutungo wa buri muntu hano urutoki rwari ruhari se hararutemye barubaka Aba baturage baravuga ko mu myaka igera ku 8 ishize basiragira iki kibazo batahwemye kukigeza ku nzego nkuru z'ubuyobozi zitandukanye zagiye zisimburana aho zagiye zisaba karere ka Gakenke gukemura iki kibazo ariko ngo kugeza ubu ntikirakemuka kuko ng'abayobozi batandukanye baka karere bagiye basimburana bagasiga ntacyo bagikozeho Natanze iyo kibazo ntanze ikibazo bati turagikemura ejo tuzagikemura ejo kugira ku itariki bigeraho mfata impapuro ungira urugendo nja kubitekereza umuvunyi mukuru n'umfite impapuro banyoherereje zigomba kumpesha kuduhesha ibyacu babategeka iminsi 30 bigutera ingirente aza nk'uko muje nahabwa icyo kibazo nkimugezaho anyaka impapuro ndazimuha meya visi meya na gitifu witwaga ndababonye ubu yagiye muri Canada natanga ikibazo ngo urega ni uregera uzarega he mutegeko nshinga haraho byanditse nk'abayobozi mu kontrol mutegeko nshinga haraho byanditse Madame Mukanda Yisenga Vestine uyobora akarere ka Gakenke yavuze ko iki kibazo agiye kugikurikirana kugira ngo amenye imiterere yacyo hanyuma gihabwe umurongo iki kibazo ntabwo nari ngifite ariko umuntu yagikurikirana bisimba umuntu yakurikirana akongera akareba nimba ariko assessment twari twayikoze ni twebwe dusigaje kugira icyo tubikoraho ngo turangize nago umuturage ashobora kurengana kandi nibo tureberera kandi no kubashimisha rega biri mu nshingano nanjye nareba kuko ntabwo mukuru narinyafite mu nyandiko BTN TV ifitiye kopi igaragaza ko mu mwaka wa 2018 urwego rw'umuvunyi rwandikiye ubuyobozi bw'akarere ka Gakenke rubusaba gukurikirana no gukemura ikibazo cy'aba baturage kugira ngo gihabwe umurongo ariko aba baturage baravuga ko kugeza ubu nta cyakozwe aho basaba inzego zose z'ubuyobozi gukurikirana iki kibazo cyabo kugira ngo bave mu gihirahiro dore ko ubwabo bahamya ko bahuye n'akarengane gakomeye rwose nk'aya magambo ndi kuvuga nkashikirizanya kuba perezida wa repubulika nakwemera wenda akangendera icyo ariko turarengana abaturage icyifuzo twatanga wenda natwe niko bari ukuntu batugenze ukuntu duhagaze n'ukuntu tumerewe ni akarengane rwose
Gaston Irembere, BTN TV.